Nyagasani Yesu nabane namwe amagambo y'umwivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yesu abwira abigishwa be ibyihindukira rye, arababwira ati bazabafata babatoteze babace mu masengero babarohe mu buroko, bazabajyana imbere y'abami n'abatware babaziza izina ryanjye. Ibyo bizatuma mumbera abagabo. Muzirinde guhagarika umutima mwibaza uko muziregura, kuko ubwanjye nzabaha imvugo n'ubuhanga abanzi banyu batazashobora kurwanya cyangwa kuvuguruza, ndetse muzatangwa n'ababyeyi n'abo muva indi imwe na bene wanyu n'inshuti zanyu, bazicisha benshi muri mwebwe, kandi muzangwa na bose muzira izina ryanjye. Nyamara mumenye ko nta gasatsi na kamwe ko ku mutwe wanyu kazagira icyo kaba. Mu bwiyumanganye bwanyu niho muzarokora ubuzima bwanyu. Ni ivanjiri ntagatifu. Uragasingizwa Kristu. Yesu akuzwe. Bavandimwe, muri ivanjiri nyagasani arateguza intumwa ze kubizazigwirira. Araziteguza ko zitazakirwa na gato, ko ahubwo zizarwanywa kubera izina rye, ko bazazitoteza bakazica bakazishyira imbere y'abatware mu nkiko n'ibindi byinshi bikomeye. Ariko ikibabaje nuko bazarwanywa n'abo basanzwe bava indimwe n'abo bari bizeye ko aribo nshuti, aribo babyeyi, aribo bavandimwe. Atariko mumenye ko mutagomba gutinya, ntimugomba guhagarika umutima. Nyagasani ntababwira ngo ibyo nzabikumira ntibizabageraho. Oya, ibyo ni ngombwa ko biza, ni ngombwa ko bibaho ibyo ngibyo, ahubwo bikavamo impamvu ikomeye yo gutanga ubuhamya, impamvu ikomeye yo kumubera abagabo. Bavandimwe, rero ibyo ngibyo tuzi ko intumwa zahuye nabyo, ariko n'ibintumwa zarahuye nabyo, na buri wese muri twebwe ni intumwa kandi ihura nabyo ku bundi buryo. Buri wese mu buzima ahura n'ibi bitotezo, ahura n'ingorane, ahura n'ibimuca intege by'ubwoko bwinshi, ugasanga ibyo wakumvise ko bikubereye byiza biturutse ku muvandimwe cyangwa inshuti, ahubwo niwe uguciye intege. Ibyo wakumvise ko byakurwanyeho ugasanga birakuburaniye. Ugasanga wari wizeye inshuti yawe, mufatanyije imirimo, muhuriye muri business nk'uko bigenda, wari wizeye urugo rwawe, uwo mwashakanye, abo wabyaye urubyaro, abo muvukana, ugasanga niba ahubwo bagutoteje,
ugasanga nibo bakugiriye nabi, ugasanga aho warufita amizero ahubwo niho havuye ibitero bikazi. Ese ubyitwara mute? Nyagasani aravuga ngo aho ngaho niho ugomba kugaragarira wowe ubwawe, aho niho ugomba kugaragariza ubukristu bwawe n'ubudahemuka bwawe kuri nyagasani. Ati ibyo ngibyo biraza kugira ngo mumbere abagabo, mugaragaze icyo muri cyo koko, mugaragaze ubudahemuka bwanyu, mugaragaze ukwizera n'urukundo byanyu. None aho nucika intege ukumva ko nyagasani adahari mutari kumwe, ndetse ugatangira no kumva ko yatsinzwe nta n'imbaraga afite kuri ibyo bibazo byawe, nta bubasha abifiteho, oya, ahubwo n'umwanya wo gutanga ubuhamya bwawe. Ukumva ko nyagasani muri kumwe, ati n'agasatsi kanyu ko ku mutwe kariko kose karabaze, nta kizabahungabanya. Ugatanga ubuhamya, ugahagarara, ugashyira mu bikorwa rya jambo yavuze ati nimukunda abanzi banyu, nimusabira ababatoteza. Niba mukunda ababakunda, se ikinyuranyo cyanyu ni ikihe? Nimunyigireho. Bavandimwe, rero ibyo byose biza kugira ngo ukwemera kwacu n'ubuzima bwacu n'ubudahemuka bwacu biyungururwe, bigaragare. Ntitukinubire rero ibyo byose, niba icyago kije ntitukumve ngo nyagasani yaduhemukiye, yatugerageje. Niba ubuzima butangiye kugenda nabi, niba hari byinshi bigenda amacuri, ntitukumve ngo nyagasani ntawe uhari. N'ukuntu umwe azi yarababwiye ati ibyo byose bigomba kubaho, ariko muhumure, ndahari kandi nzabaha ijambo ryanjye, nzabambika imbaraga zanjye, byose bizagenda neza. Atuma ubwiyumanganye bwanyu mu kwihangana kwanyu, mwicika intege ngo muvumagize Imana, mwicika intege ngo mujye gushakira ahandi imbaraga, kuko imbaraga ni kuri jye jyenyine. Nta mupfumu cyangwa undi muhanuzi wabatsindira ibyo byose, dore ko iyo bibaye hari henshi twirukankira, hari henshi abantu bayobera bagahorobera iyo kwa Sekibi. Kandi nyagasani yaraduhumurije, ntaguhumuriza birenze ibyo aduha uyu munsi. Muzanyizere gusa, ubundi nzabaha igikwiye muri uwo mwanya. Bavandimwe, rero twumve ko turi kumwe kandi ko afite imbaraga, ntari kure, ari hafi yacu mu buzima bwacu, cyane cyane muri ibyo bitotezo, muri ibyo bigeragezo. Ari kumwe natwe kandi tuzabitsinda. Nyagasani Yezu nabane namwe.